Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga. Tujye kwakira Salisa, ladies and gentlemen, ni umwe mu bakobwa bari kwitwara neza. Amashyi menshi cyane, twakire Salisa. How are you? I'm Salisa comedian. I like you. Niki watanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigeze aho? Menya ko ari ubu nuwagiriwe, ngaho nawe ujye ushima. Hari abakobwa mbonye batari kuririmba. Ndi gushima Imana ko yandinze nta kiguzi nasabye. Ese wowe utari kumfasha waragisabwe? Abasore namwe ntimwigire bandi ntibindeba, nta mafaranga bigeze baca kugira ngo ubeho. Barayaciye? Ntago bayaciye. Ni byiza rero ko dushima Imana. Okay, njye ku giti cyanjye ndashima Imana. Ntabwo byoroshye, uyu mwaka nawutangiye mfite umusatsi w'injwiri, ariko ndashima Imana ko nkushoje nubwo nta cyahindutse, ariko ndashima Imana kuko hari abatangiranye uruhara bakaba banarusozanyije. Ubwo rero birakwiye ko dushima Imana. Nkiri ku ruhande rwo gushima Imana, ndashaka gushimira mushumba niwe ukunda kuvuga ngo tujye dushimira abantu bakiriho, sibyo? Nkiraho reka nsabe bosi wanjye Merci aze hano gato, nyihanganire. Merci, ntabwo byoroshye wenda kuhita mbivuga, ariko kuva igihe naziye, igihe cyose maze hano, hari ikintu nari narifuje kukubwira, ariko nkagira ubwoba cyangwa nkagiramo nyine numve nyine, ariko nkimara kumva ukuntu umuntu nyine biba byiza kumubwira ikintu umutekerezaho, kandi aho kunigwa n'ijambo. Nyine kuva igihe naze hano numvishe nakubaza, igicupa kinini cya Moviti kigeze kuri angahe? Nyiri mu mwanya wo gushimira, ndagira ngo nshimire audience yacu, mwiha amashyi. Mwabanye natwe cyane, twarababonye kabisa, mwaradushyigikiye, turabashimiye. Ariko buriya gushimira gusa mu magambo ntabwo ari byiza, biba byiza gushimira no mu bikorwa. Ndagira ngo nsabe umuntu umwe ahagararira abantu bo muri VIP aze mushimire. Nsabe Amoni, nta kibazo, ngwino uhagararire VIP ngushimire, nta kibazo. Yego, ngiye kumushimira mu izina ryanyu. Iyo abanye natwe, njyewe Amoni ndanamukunda, she's my friend, I like her. Amoni atari yonje sinkubone muri show umutima urahena pe. Rero ndagira ngo ngushimire uhagarariye VIP, ariko mwagiye muturemera kenshi, turabashimiye. Ndagira ngo namwe mbaremera, ariko ntago nabageraho mwese, niyo mpamvu ndaremera Amoni mu izina ryanyu. Okay, murakoze kuyataye kuyasize. Ni amanyarwenya ntabwo agomba kuba seriye. Nshimiye muri VIP, reka nshimire n'undi muntu muri regular. Ngwino mubwire. Ndagira ngo nsabe uriya musore aze mubwire asagiye. Okay. None uragira ngo nkunda abakobwa? Ngwino rata nkubwire. Ngwino nanakuzamura. Yego. Ndabashimiye namwe abantu bo muri Regular, namwe mubana natwe murakoze. Ariko amani ziri liquide zashize, ndumva nakoresha momo. Ukoresha momo? Yego ndayikoresha. Nanjye ndayikoresha, itanga serivisi nziza. Ngaho jya kwicara. Utagiye kwicara? Urakoze. Ntago ari njye ukubwiye ngo umpamagare. Nakuze nzi ko iteka ryose amahirwe ubonye yabyaza umusaruro. Salisa, I love you. I love me too. Abakinga hongera inyana ubwatsi, abakinga hongera inka mu zindi.